Kubona dukunda guhurira hano, noneho nzaza nabyiteguye, undi uzampa nimero kawe. Nta kibazo, ngareka ntahe mu rugo badasanga ntahari. Nta kibazo rwose. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe kansirida madamu wanjye. Gusa mwoka byawe koko, ubu ngubu tuvugishije ukuri, ubu se yamenye yuko kandi hari abamubwiye yuko hari umukobwa twari turi kumwe hariya hepfo? Ubu se koko kuki atari kunyingurira koko? Madamu we. Se Feredari, nawe watinze gutaha, uzi ukura abantu mu bitotsi. Yewe erega imba nyiri kumwe na ba basaza, mwiriwe. Nawe urakabya ugatinda gutaha. Yewe nta kundi, nta kundi, reka ntange nze ndyame dore burije. Isafuriya na keke inoze. Rwabuka, nturarangiza koza isafuriya se? Narangije mabuja. Akira ibi birayi, genda ubihate ubiteke. Ko si ibibiriti byaba baba babisize koko? Sha, hano naho mani. Yawe. Babukabu. We. Babukabu. Bimeze bite? Kuma nasinziriye mu gikoni, bimeze bite? Nabuze ikibiriti. Kuki? Nari nabuze ikibiriti. Ushatse kuvuga se ko utarateka? Ako nta kibazo Nabuze ufite. ikibiriti ngo nerekeho umuceri. Nguki? Kansine vuba vuba. Wowe wibutse gusena ibirayi, nari nzi ko ubu wanahishije. Si ku kibiriti nakibuze. Samba cyapfa we. Reka nyikurebere. Buriya muheto ugiye kuzatwicisha inzara, fata. Ariko bukaba bazakwirukana. Wongereje kano gapfundikiye. Cya nta gicucu. Kaze cyane sha, vuba vuba. Nzaba mbarirwa nukuri. Yego ko yego. Ibintu se biracyabaho koko? Se wa mugabo bita Simba? Nzaba mbarirwa mwuka byaramye. Yewe, uru Rwanda, mani. Ariko se ahantu Iye. Hari umukobwa, ari nyina, hari n'umuhungu, bose ndabona ntabahari. Byagenze bitera ako uyu mugore nawe iyi misa yagize ni misa nyabakira, ariko manza hari ibindi bintu baba bagiye guhura nabyo, ariko n'umugore nawe sigaye ancangacanga aramvanga. Ubu se yewe ra, ese wari uhari? Nabuze umuntu hano, komera cyane. Komera. Umeze ute? Meze neza. None se kugeza n'izi saha nyoko ntaraza? Mana, ntamubuze pe, ntabwo araza. Ariko se mama wanyu nawe rero, ubu se n'imisa gusa, ubu yabaye amahoro? Mana. Manza atari gusa. Simbizi pe. Ah, byahiye se? Byahiye. Okay, nta kibazo. Noneho umukobwa wanjye, ndabona wifashe neza, aho mama watabaye wahabaye. Nta kibazo. Reka turebe, buriya mu kanya ashobora kuza, ashobora kuba wenda hari ibindi bintu yagiyemo nabyo byaba bifitiye urugo akamaro. Byashoboka. Sawa. Noneho reka nkuzanire ibyo kurya. Yego, mukobwa wanjye, nurukubizane ndebe ko nabikubita. Murakoze, mukobwa mwiza. Ndana na nyoko sha. Ubwo byose nka data byakugendekeye ute? Inzara iranyishe. Inzara irakwishe se twaraye dutetse imyungu? Biriya byungu mwatetse nta biriya numva ntibigera mu Ariko ndabyihorera dore manze, biri hariya mu gisoro. Rengwa nabi pe. Ntabwo ari Ubu wanze ibiryo papa yaduhahiye? Na biriya byumbati mwatetse ku manywa byararuraga. Yesu Nta we. n'uduta mwazanye two gusuka. Uwajya kubyirira n'inzara mbyukanye. None se papa ari hehe? Ntabwo ariho yagiye. Ni hano papa we ntaraduhahira ibintu bifatika bimeze neza, gusa dore ndahoberanye n'umugongo, ubuse hano usibye kwiryamira ndimo ndadandaza. Ariko se koko uwo muryango wanjye noneho ubu ku munsi mukuru koko ndawutegurira ikira? Se Feredari, wicaye hano wenyine? Yewe, nicaye hano. Yewe, kanze tube tuganira. Ndi kwibaza ukuntu ndashaka ikintu tuzaba, uburyo tuzabaho ku munsi mukuru. Reka, ku munsi mukuru tugomba kuba tumeze neza. Iyo umunsi mukuru wageze ni ngombwa ngo rwose ikirori ni nk'ikirori, niko nabivuga. Bizaba bimeze neza. Si uwo munsi uzatugurikira ko inyama twazihaze? Uwo munsi ngomba nzabakorera agasurprise keza. Mwana, Agasurprise namwe mutazi rwose, ku buryo namwe muzanezererwa. Nta kibazo rwose. Madamu wanjye rero, reka nkubwira agashya. Kakiri inkuru. Nabonye wa mugabo hariya ngo ni Singwa, yari yikubanye udukobwa hariya ruguru, nageze namugeze imbere. Ibyo bajya bavuga se kuko nawe warabibonye? Yego, ko bwo njyewe narabiboneye gutya. Yesu mwana. Noneho mbagera imbere, yewe we, yakozwe n'isoni, ambwira nabi, ndakose koko. Ye baba Ubu we. bariya bantu Njyewe mwuka. najyaga ngira ngo baramubeshyera. Reka, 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 reka. Baba we, ariko Feredari, uriya muryango rwose, mana, ukwiye kuzajyayo ukamugira inama Singo pe, biriya bintu nkubwire. akabireka. Ngomba dore nta muntu ujya Amaherezo wanga kunyumvira. bazanamufunga. Nta muntu ujya wanga kunyumvira. Uriya mugabo nawe ndi kubona akeneye inama. Ukeneye inama Ariko pe. ibaze, umuntu w'umugabo arakuze, afite abasore, ejo bundi agiye kubasabira, ariko do marihengekana abana mu miyenzi yo ruguru. Ye baba we. Mw'iri terambere mw'iki gihugu cya Kagame koko biracyaba? Uriya akwiriye inama Feredari, kandi nkawe nk'umuntu nizera, umuntu w'inyangamugayo, ukwiye kuzajya kumugira inama. Ariko ndabona buri kwira, wareba ukuntu njya mu isoko, dore n'iminsi mikuru iregereje. Madamu rero, reka mbanze nkubwire, ndagukunda pe, mugore wanjye, ariko ibintu mba ndi kubona, mba mbona ibindi bigabo bikureba. Madamu wanjye, utazakora ikosa ryo Feredari, kunca inyuma, urabizi rwose. ibigabo bikakuntwara pe. Oya, ntabwo nabyemerera. Chérie, ni ukuri kw'Imana Ntabwo pe, nabyemerera ndagukunda. rwose. Ukuntu uri mwiza, nanjye mba numva niyo ndi kugenda imba numva rwose ngewe nta mahoro Tuzashyira mba mfite. umutima hamwe, uko nzi yuko utanca inyuma, Ngo niko pe. nanjye ntabikora. Yego, mugore wanjye. Ahubwo wa muhungu wanjye se Yoni? Muhamagare. Yoni we. Muhamagare, buriya nawe ari mu nzu, ari Nzanire mu bindi agapaniye aho bintu. ngaho, undebere n'agashabazi kari aho ngaho, nzanire njye mu isoko njye guhaha iby'iminsi mikuru, ntasanga abandi babimazemo. Ubu se koko? Nzanira n'agapaniye njye kureba ko nabona n'ibirungo. Ubu se koko, ubu se niwakerewe, madamu wanjye? Ugiye guhaha inyama ariko? Si inyama muracyazishaka? Igihe twarira inyama, urumva ugikeneye Nta inyama? bintu by'ibijumba nawe. Mana, nta kibazo rwose. Madamu, genda uhita ubanguka. Ni inyama. Ubanguke rwose. Nta kibazo muze, reka mbe ngiye rero njye guhaha. Genda rwose, genda ubanguke, muhungu wanjye. Mwese ngo bimeze bite? Bimeze neza. Biri aho wa musaza. Ariko se mwebwe kubera iki mutajya kubera iki utajya ukunda kuboneka koko ngo unganirize? Mba ndi kumwe n'abahungu bagenzi banjye, tujya kureba imipira, dore ubu ngubu shampiyona ziba zimeze neza, ntabwo wamenya ibyo ari byo. Dore uriho urakura nawe, ejo bundi ndagushyingira pe. Se hakiri karera. Ahubwo noneho dore mama iwawe agiye guhaha, agiye pfiriya, nanjye reka ndebe. Uri kuba uruhuka. Reka mbe nduhuka, imbe ndi mu nzu. Mutekereze uburyo umuntu agomba kubaho mu kanya. Kuri Noheli tuzajya ku Gisenyi. Ku Gisenyi turajyayo. Reka nihamagarire chérie wanjye mbe niteretera. Hello. Ese bite se? Amakuru? Sigaye wariburishije. Mba nkukumbuye, uzajya uza ukansura. Kandi ndagukumbuye. Ngukumbuye urukumbuzi rwawe wenda kunyica. Mungu wanjye. Kanze muhamagare. Ni papa. Bimeze bite? Ni sawa. Noneho rero dore njye ndigendeye, mama wawe naza kuza umubwire yuko hari ahantu nagiye. Ndi kumubwira ko ugiye. Si kumubwira ko ngiye kwa mwana we, aho mba ngiye hose haba hakureba, ibyo urabishinzwe koko? Maze abana b'ubu nta muco mugira n'ukuri kw'Imana. Umenye aho mubwira. Umenye aho mubwire yuko nagiye, ibyo ntabwo muba mushinzwe kumenya aho mba nagiye, ngenda ngo ugiye ugiye ugiye. Ndavuga ko wagiye kunywa akamuga. Ndagiye, umubwire ibyo ushaka. Abasaza b'iki gihe nabo cyane.